Gasaro TV. Twarenze kumabwiriza ya COVID. Nta kindi mfite cyo kongera. Byagenze bite kugira ngo babafate? Badufashe nyine. Badufashe. And we are sorry. Yeah, twabirenzeho. Mwari murimo gukora iki mu rugo tumwicaye? Ntacyo twari turusangira mu rugo gusa. Hari abanywaga ari n'abatanywaga. Mu rugo rwande? Mushuti wacu uri hano. Amasaha yo kuba muri mu rugo yari yageze cyangwa yari ataragera? Yari yageze, niyo mpamvu turi hano. Kuki mwarengeje amasaha? We are sorry, ni ibintu bibaho. Hari amakuru. Nta explanation ihari. Hari amakuru avuga ko mwari mu rugo rw'umuntu wanduye COVID. Ntabyo twari tuzi. Mwabimenye gute? Twabimenye hano. Ni ibihe somo ubu mwakuye muri? Ntabwo tuzongera kubikora. Gusa mwabikora? Oya. Ubwa mbere ni n'ubwa nyuma. Nyuma y'uko mufashwe hakagaragara bane muri mwebwe 16, 14 bazima, bane baranduye. Mwabyakiriye mute? Nta bwoba? Mwe ku bwanyu umutima wanyu urabashinje iki? Birababaje, ni ukwirinda. Ese ko mwari muri abantu benshi babafatiye mu rugo rw'umuntu, yari pati cyangwa mwari mwagiye kumusura bisanzwe? Nta pati yari ihari, it was just a get together. Ni ubuhe butumwa rero wagenera abagenzi bawe nyuma y'uko mufatiwe mu rugo? Kubahiriza amabwiriza ya COVID no gutakara, nta kindi. Kwirinda se gusura abantu kandi mutazi uko bahagaze, ibyo nta butumwa wabitangira? Ni uko twabikoze tutabizi, n'ubundi ntabwo babyemera. Ubu noneho mwabimenye, ni ubuhe butumwa mwagenera abandi? Ni abantu kwimenya bagakipinga sefu, nta kindi. Urakoze cyane. Ya, nitwa Julien Mahoro Ningabira, nkaba ndi umuvugizi wa Minisiteri y'Ubuzima, ariko nkaba nashinzwe
divizi ishinzwe communication cyangwa se tanga butumwa mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC. Hanyuma tubonye itsinda ry'abantu 16 bafatiwe mu birori, bane muri bo byagaragaye ko banduye icyorezo cya COVID. Kubwanya iki kintu kivuze iki, mwabyakiriye mute, n'ubuye butumwa mwagenera abanyarwanda? Icya mbere twabanza kuvuga kuri ka yaba abantu bagaragaye 16 nuko mu byukuri icya mbere bakoze ni ukurenga ku mabwiriza agenga umurwayi wa COVID urwariye mu rugo. Murabizi mwese yuko umuntu urwaye COVID-19 bitewe n'ibimenyetso agaragaza ashobora gukurikiranwa ari mu rugo. Abangaba rero icyo bakoze ni ukurenga ku mabwiriza yuko mu rugo rurimo umuntu urwaye COVID-19 nta ubasura, nta n'uwo basura wo muri urwo rugo. Kuko icyo dushaka ko cyumvikana mbere na mbere ni uko yaba uwo nguwo urwariye mu rugo agomba kwiha akato akajya mu cyumba cye, akirinda kugirana contact n'abandi babana muri urwo rugo, ariko noneho n'abandi baba muri urwo rugo bagakora karantine, bakirinda gusohoka ngo bajye gusura abaturanyi babo, bakirinda kwakira abashyitsi mu rugo, kuko icyo gihe haba harimo ibyago byo kuba bakwirakwiza ubwandu mu bantu batandukanye. Bagiye rero gusura umugenzi wabo, bagenda mu by'ukuri wakwitwa ko ari bazima, ariko nk'uko mwabibonye bane muri bo bapimwe uyu munsi basanga baranduye. Bari abandi bapimwe ntibagaragaze ko banduye, nabo ntawavuga ko batanduye, kuko nk'uko mubizi virusi iyo igufashe hari igihe isaba cyo bita incubation. Icyo gihe baragupima bakabona ko utarwaye, ariko nyuma y'igihe runaka bashobora kugufata ibindi bizamini ukagaragara ko warwaye. Nukuvuga ngo rero nabo nyuma y'igihe runaka, nyuma y'iminsi 3 bazongera bafatirwe ibindi bipimo, hanyuma bigaragaze nimba koko ari bazima bataranduye cyangwa se bigaragaze ko banduye. Ubutumwa rero dutanga nubw'uko urugo rwose ruri mu muntu urwariyemo COVID-19 cyangwa se ukurikiranwa ari mu rugo, ni inshingano z'abari muri urwo rugo za mbere zibanze kwirinda kwakira abashyitsi, kwirinda gusurwa no kwirinda gusohoka gusura abandi. Yes, hari ikibazo cyo kuba umuntu mushya kumupima mugasanga arwaye COVID akamubwira ngo ajye kwivuriza mu rugo cyangwa ajye mu kato mu rugo iwe, ariko abantu kugira ngo babyubahirize ni ikibazo gikomeye cyane. Ibi ngibi mufite izihe gahunda kugira ngo mubashe kurinda abatanduye COVID? Nicyo navugaga ni uko inshingano z'ibanze za mbere, ntabwo iki gihugu kizabona umupolisi ujya gukurikirana abantu buri muntu wese urwaye. Ni inshingano za mbere z'umuntu kumva yuko akwiriye gufata responsabilite yo kutanduza bagenzi be. COVID-19 uburyo ikwirakwira ni uburyo bworoshye, ngira ngo mwarabibonye, ishobora kuva ku muntu umwe igakwira umurenge wose, ishobora kuva ku bantu babiri igakwira akarere, ishobora no gukwira igihugu cyose. Mu gihe rero umuntu atumvise ko ari inshingano ze zo kuvuga ati naranduye, ngomba kurinda umuryango wanjye, ngomba kurinda abaturanyi banjye, bizagorana kuko n'inzego zishinzwe kubahiriza itegeko zizajya kugera no kuri abo bantu ibyo ari byo byose hari abandi bamaze kwandura kandi batagombaga kwandura. Ubutumwa bwa mbere dutanga ni uko biba inshingano ya buri munyarwanda, biba inshingano ya buri muturage kumva ko agomba kurinda abandi. Uko icyorezo kigenda gikwirakwira mu bantu benshi ni nako igihugu kigenda gifata ibyemezo rimwe na rimwe bibangamira n'izindi sekiteri, yaba sekiteri y'ubukungu, kuko iyo hafashwe ibyemezo byo gukora lockdown, iyo hafashwe ibyemezo byo kugabanya amasaha abantu bakora, ni nako n'izindi nzego ziba zigenda zidindira, kandi ibyo nduva nta muntu n'umwe ubyifuza. Uretse n'ibyo ngira ngo mwabonye uburyo kuva mu kwa gatandatu kugeza mu kwezi kwa cyenda twagiye tugira umubare munini w'abantu banduye, umubare munini w'abantu bitabye Imana. Ibyo byose byaturukaga ku kuba icyorezo cyarageze mu bantu benshi kikabageraho, izo ngaruka zose mwagiye mubona. Nta muntu rero mubyifuza, twese dufata inshingano zo kwirinda no kurinda abacu. Wenda tugana ku musozo, uyu umwe mu batangabuhamya tuganire agaragaje ko batari bazi ko umuntu basuye yari yanduye, uyu muntu wari urwaye yari yanduye isaha, ese ubundi
umuntu yamenya gute umuntu wanduye ku buryo adashobora no gusura urugo hari ibimenyetso urugo rurimo umuntu wanduye mushobora gutanga ku buryo abaturage yavuze ko atarabizi ariko habimenyeye yarakomeje asabana nabo arakomeza asangira nabo ntacyo yakoze ndetse n'uwo nguwo baje gusura ntabwo yafashe ya responsabilité ngo amenyeshe abaje kumusura bati nyaboneka ndarwaye mwirinde mwe kuza iyo aza kubikora ntibaze kubasanga bari gusangira ikibazo kiba cyarakemutse no kuvuga ngo inshingano zinafitwe na ufite umurwayi wo gukumira abandi bantu baza kumusura kurusha n'uwahaguruka akavuga ngo ngiye gusura mugenzi wanjye byumvikane muri urwo buryo nimba uzi ko urugo runaka rurimo umuntu urwaye irinde kujyayo niba uzi ko mu rugo rwawe harimo umuntu urwaye irinde abagusura umuntu amenya gute ko urugo rurimo umurwayi hari uburyo minisiteri imenyesha wenda abaturage ko urugo runaka rurimo umurwayi ku buryo bashobora kubyirinda aho ngaho sinzi nimba iki gisubizo natanze bwa mbere cyumvikanye inshingano z'ibanze za mbere zifitwe n'urwo rugo rurimo umurwayi gukumira abaza kurusura hagiye hagaragara ibyo nakwita nka developments nyinshi zitandukanye mu buryo cy'icyorezo kirimo kugenda cyataka isi nubwo hagiye habaho za variant nyinshi hagiye habaho za variants nyinshi mwagiye mwumva delta yahitanye abantu benshi muri kumva ubu ngubu omicron ariko icyiza nuko icyo nakwita nk'icyita rusange icyorezo ni covid-19 uburyo bwo kukirinda ni bumwe ntabwo mpamya ko ari umuntu utabuzi kwambara neza agapfukamunwa kwirinda kwegerana kwirinda kujya ahantu hafunganye n'ibindi ariko ngira ngo mbananabizi yuko ubu ngubu turimo gutanga urukingo ni ukuvuga ngo abari mu byiciro by'abagenewe guhabwa urukingo turabashishikariza kurwitabira kuko byagaragaye ko rurinda abantu kuremba rukabarinda no kuba bahitanwa na covid-19 ubukangurambaga turabukomeza kwigisha abantu turabikomeza ariko nanone abantu bagaragaza ubushake bwo gukurikiza aya mabwiriza kuko ari ay'ingenzi mu gutuma batandura cyangwa se batanduza bagenzi babo ese omicron yageze mu Rwanda ikindi abantu benshi mu Rwanda barimo kugaragaza no kwitabira kwikingiza covid vaccination yes ese niki izi vaccination zifasha mu kwirinda covid nk'uko byagiye bigaragazwa urukingo rwa covid-19 rutanga amahirwe menshi kuruhawe yo kutarwara ngo arembe ajye mu bitaro ashyirwe ku mwuka wa oxygene amare igihe runaka adakora atiteza imbere ariko nanone rugatanga amahirwe yo kuba n'uwarwara atahitanwa n'iki cyorezo ni ukuvuga rero ngo buri muntu wese uhawe urukingo rwa covid-19 aba nibura ahawe ayo mahirwe yo kuvuga ati nubwo narwara ntabwo nzaremba nubwo narwara ntabwo iki cyorezo kizampitana numva rero aya mahirwe abantu wese bose bakwiriye gufata bakitabira uru rukingo ngira ngo mwabonye ko rwagiye rugezwa no kuba ku byiciro bitandukanye ugende no ku myaka ubu turi gukingira n'ingimbi n'abangavu hose rero buri muntu wese ugenewe uru rukingo arufate kuko rumurinda rumuha ayo mahirwe navuze haruguru yo kutarwara yo kutaremba cyangwa se yo kudahitanwa n'iki cyorezo ikibazo cya nyuma urukingo rwa gatatu nabwo abantu benshi bakeneye bisobanuro rwayo urukingo nk'uko mu rwumva ni doze ishimangira kandi rwarasobanuwe ko ubudahangarwa bw'umubiri iyo umuntu aruhawe bubyutswa bukongera gukora neza ni ngombwa rero ko nanone ibyiciro by'abagomba guhabwa iyi doze ishimangira bitabira kuruhabwa ni ubuhe butumwa mwagenera abanyarwanda mu rwego rwo kugira ngo bakomeze birinde iki cyorezo cyane ko gikomeje gufata abanyarwanda batari bake bivuze yuko hari abantu batinyuka abandi badohotse ndetse bashobora guteza ikibazo benshi abaturarwanda benshi bigaragara ko bumvira amabwiriza cyangwa se bakirinda n'iki cyorezo ubona mu by'ukuri ejo bundi ku itariki 20 izi ngamba nshya zitangira gushyirwa mu bikorwa twazengurutse umujyi ndetse no hirya no hino mu gihugu byagaragaye yuko abanyarwanda ikintu kijyanye na kafyu cyangwa se n'amasaha y'ingendo bahise basa n'aho babyubahiriza ku bwinshi
umuntu akaba ari yatekereje yuko mbyukuri kubera izi ngamba nshya kubera icyorezo gishya cyahinduye isura abantu bamaze kumvira amabwiriza bagiye kuzashyira mu bikorwa ariko ikigaragara nuko ibiba mbere ya kafyu ibiba nyuma ya kafyu abantu bafashwe nijoro biteye impungenge hari abantu batinyuka bagakora ibidakorwa ndetse bakagira naho basura abarwayi mu ngo zabo banduye kino cyorezo baturutse hirya no hino mu mujyi wa Kigali batazi uko bahagaze bikaza gusanga yuko nyine bamwe muri bo banduye icyo tuvuga ni iki rero icya mbere ubutumwa dutanga ni uko turashimira abanyarwanda benshi bakomeje kwirinda turagaya bano barenga ku mabwiriza turashimira abandi banyarwanda bakomeje kuduha amakuru nibayaduhe icyo wabona kigenda cyangwa se kirimo kuba mu baturanyi ku ngo baturanye ku nzu begeranye nyamuneka niba telefone polisi tuzi twebwe ibyemewe n'ibitemewe bibyo bakeka gusabona yuko bitemewe n'amabwiriza cyangwa amategeko niba telefone polisi polisi izahita ihagera kandi izakora igikwiye kuri aba ngaba bafashwe bigaragara yuko mu by'ukuri ngira ngo mwabibonye nabo bahishaga amaso ni igisebo kuri bo kuko bamwe n'abayobozi barajijutse n'urubyiruko rukwiye kuba rushyira mu bikorwa amabwiriza arinda abandi baturage abarinda cyangwa se arinda abandi baturage kwirinda kino cyorezo ariko kuba bari mu myanya y'ubuyobozi itandukanye aho bakora buriya nuko mutababaje cyangwa bose bavuge bakwiye kuba bafite ikimwaro gikomeye urubyiruko rundire narwo nirurebereho tugiye kujya mu bihe bya Noheli barabizi tuvuye muri Noheli uyu mwaka turimo gusoza ibyabaye tariki 18 z'ukwa mbere ku uyu mwaka turimo gusoza abantu hagiye gahunda mu murugo ntekereza rero ko abantu bose bakwibaza icyo bakora ubu icyo twabwira abanyarwanda ni ukwibaza icyo bakora kugira ngo birinde ibindi byemezo byahinduka bishobora kuba bikomeye kurusha ibingibi byafashwe nicyo twagira ngo tuvuge kandi turabizi yuko bose bafite mu ruhare bashatse bakwirinda ibyemezo bikomeye afande warukomeje kubyanya nuko abaturage bagomba gutanga amakuru ahantu haberebye bya cyangwa se n'abakora ibintu bidakuye muri ibintu bya korona aya makuru mwayabonye mwaramenye gute ni abaturage bayaduhaye twabonye amakuru turagenda hari nijoro tugezeho dusanga nyine abantu bamwe baturutse mu mirenge ya Kimironko abandi baturutse mu mirenge ya Kanombe bahuye n'abandi baturutse muri Nyarugunga aho twabafatiye nyine bagiye mu rugo rw'umurwayi urwaye covid ariko nabo ubwabo barwaye batazi uko bahagaze ni ikibazo gikomeye cyane afande hari byagaragaye ko batarwaye ubwo harakurikiraho iki abantu bose barakurikiranwa abarwayi bagiye kwitarwaho n'urwego rushinzwe ubuvuzi abatarwaye nabo bagiye gukurikiranwa kandi bariya nabo nibakira bazakurikiranwa nicyo twabasezeranya tukayisezeranya n'abandi barimo kutureba hano nuko ntabwo birangirira ahangaha kubera ko murabyumva uko byagenze kuri ku mabwiriza murumva uko bahagaze bagomba rero gusobanura bigahuzwa n'amateka ariho uburyo abantu bagomba gukurikiranwa murakoze GASARO TV.